Politiki y'u Rwanda mu by'ubuhinzi ni iyo gushishikariza ababurimo kurenga ubuhinzi bugamije kubona ibyo kurya gusa, ahubwo bukaba ubuhinzi buhingira isoko, bugatanga amafaranga, kimwe n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi. Hari abakibaza uko babigeraho, hari abatangiye ariko bataranoza, hari n'abamenye ko BDF ihari kandi ishobora kubafasha kugera ku nzozi zabo zo kuba abahinzi ba kimaranzara, ndetse bikarenga ibyo bakaba abakire. Uyu ni umwe muri bo uvuga ko yize amashuri ya kaminuza ariko ntabone akazi. Ubu ni rwiyemezamirimo w'umuhinzi mworozi kandi yatanze n'akazi. Umunsi umwe naje kumva amakuru ya BDF ko batanga amafaranga, ngerageza kwegera abakozi ba BDF bambwira ko amafaranga aboneka, nkora umushinga ndawutanga, nyuma amafaranga mu gihe kitarambiranye BDF bampaye miliyoni 10, yamfashije kubaka ibigega nzatuburiramo imbuto, amfasha guhinga, kubona imbuto nziza no gutegura imirima, amafaranga amfasha gutegura umusaruro neza no kuwugeza ku isoko, amafaranga yamfashije kubona imashini. Murabona imashini ziri gutera umuti, mfite imashini zitera umuti, nkagira imashini zivomerera, dukorana na Tubura tugakora imborera yacu, amfasha guhemba abakozi batandukanye no kugura ibindi bikoresho nshobora nkenerwa. Uyu munsi yari igihe cy'ihinga nkoresha abakozi 80, 85, yari igihe cy'ihinga. Nyuma yo kurangiza gukuramo umwenda wa BDF, ngamije kwagura ibikorwa. Ubundi se BDF gusaba iki kugira ngo igufashe mu mushinga w'ubuhinzi bwagutse buhingira isoko? Uhagarariye BDF ishami rya Rutsiro arabisobanura, anavuga uko bakoranye n'uriya muhinzi mworozi. Kimwe n'ahandi mu gihugu, hano mu karere ka Rutsiro, kuri BDF branch ya Rutsiro, natwe dutanga iyo inguzanyo binyuze muri iyo product ya agribusiness, aho tugiye dufite abagenerwabikorwa batandukanye bagiye bagerwaho n'iyo serivisi, bakabasha gushyira mu bikorwa umushinga baba bagaragaje, bakiteza imbere, bagatanga imirimo, ndetse bakabasha no guteza imbere akarere ka Rutsiro by'umwihariko. Uriya mugenerwabikorwa nawe yari yumvise amakuru muri campaign, muri awareness campaign tugenda dukora, aza by'umwihariko atugana aje gusobanuza ibisabwa, turabimusobanurira ko ari ibaruwa isaba, hakaba umushinga ugaragaza agashya mu buhinzi, hakaza kuba atarimo umwenda Rwanda Revenue, aba agomba kugaragaza proof, kuba afite ingwate nibura ishobora gucoveringa 100% by'inguzanyo asabwa. Ni muri rusange ni ibyo byangombwa twagiye tumusobanurira, arabizana, noneho turamufasha, inguzanyo imugeraho ingana na miliyoni 10, ndetse ari kwiteza imbere. Ngira ngo mwabibonye yuko afite umushinga mwiza ufite akamaro, umushinga w'ibirayi, aho azanatubura imbuto akagerageza no kugenda aziha abandi bahinzi bagiye batandukanye. Yaba BDF, yaba umugenerwabikorwa wayo, ibyo babwira abantu cyane cyane urubyiruko ni uko ibyo gukora mu rwego rw'ubuhinzi bihari. BDF ikaba yiteguye kubafasha gukora ubuhinzi buhingira isoko, agribusiness. Ikintu cya mbere twabwira urubyiruko rwo muri Rutsiro, cyane cyane abarangije kaminuza ntibahite babona akazi, nibo ino gahunda igenewe. Iyo batwegereye bafite imishinga igaragaza udushya, turabafasha. Muri rusange twababwira gutinyuka, twabafasha bakabasha gushyira mu bikorwa ibitekerezo bagiye bafite bikabyara umushinga, umushinga ukajya mu bikorwa, bakabasha kwiteza imbere. Icyo nabwira buri munyarwanda wese undeba, unyumva, nuko yatinyuka, cyane cyane urubyiruko, nuko yatinyuka agakora. Ibyo gukora birahari kandi kwikorera nta gisa nabyo. Guhinga birimo akantu. Urugero, kuri hegitari 1 ushobora gusaruramo, kubonamo inyungu, ibishoro byavuyemo, inyungu nibura ya miliyoni 1. Ndashishikariza rero urubyiruko cyane cyane kugana BDF, amafaranga arahari, ahubwo nuko batitinyuka ngo bajye gusaba amafaranga. Arahari, bakore dutere imbere, tuzamurire hamwe twese igihugu cyacu. Nta yindi ntumwa rero, nta n'umusemuzi ukenewe kugira ngo ibi byumvikane. Mwegere BDF, dushakire hamwe ubukire, twubake u Rwanda twifuza.